Wongu akaba rero asanzwe ari kapiteni w'ikipe ya Kiyovu Sport akazi kanini gakomeye kuza kwigaragaza Kimenye Yves wagize ko nubundi ikitwa long line Kimenye Yves wagize imvune mu mbere kubwo ko mu ngubu bwimwe abayovu babanze bamwiye bamwemere ariko twabwe ikintu twakoze uyu munsi tujye kukwereka umupira ibyo byose ayo mateka yose yongiye kugaruka ari ari gutanya wa mbere kandi imikino ya mbere ibanza tumaze gukina witwa byemere no mari kwaza kwicuza reka turebe no mbere cyakomeye atashyo picu fentati shaboye mbere funga shimiri bari sumaye picu mwita diamond yunguyu mwita shaitwani yunguyu mwaza rekura mu mupira ya captain serumogo al simukare mupira ukura picu ya oriental rimwe kabiri gatatu rekura shot no prize atari ari ya ndani picu what a shot what a goal two nyuma y'amagambo wayitangarije afashe defense ekipe muri abwira ati we attention keba nayo ndumukinnyi usigaye utegerwa indege n'amagarwa mu kipe cy'igihugu na offside ariko rimwe mwaza kureba nabi akaza kubiba umugono ni nk'ahandi n'ubundi yasukwase umupira ari wenyine bari bazi ko ari oruje ariko umupira umusanga yarahagaze wenyine n'uko agere batakaga banga banga ba attention reka turi contre attack Paul Owere attention n'ubundi witwa Jisari akabara sifiye offside umupira aruturutse hariya kwa Haji rengura umupira kwa Musayisa narasimbuka hariya umupira Captain Serumogo Ali arawutakaza amaze kuwutakaza Parole arizamukira wenyine Parole areba uburyo Musayisa ahagaze offside clear offside clear offside imaka imaka zicike clear offside umupira akubise ipoto umupira akubise ipoto Musayisa yamaze kugira mu offside karangwa jiste amanota ijana ku ijana ngaha ndabakaranga rekura pasi ariya yamaze ariya simbuka ku mutwe ariya bujezi bienveni yegera mitima Isaac kuri experience nye cyane amakosa y'ubwana terekamo igitego what a goal what a goalkeeper what a pass what a striker mujezi bienveni fuego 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 Kiyovu Sport ibitego bibiri Rayon Sport bagwa mu mazi bashorerwa nabi cyane agahinda gakomeye ku bakunzi ba Rayon Sport bameze nk'aho bagira ngo imvura yabanyagiye amakosa akomeye cyane mitima Isaac utamenyereye naho uzivuga ko uyu musore mitima mutwari ya Bujezi bienveni rero ngo umwaka ushize yari Bigirimana Bede ariko ubungoro ni picu iraguha hajya tera santire ashaka gukubita raketa ariko uwitwa Mutoni Dejini arakubita squatter yari Bigirimana Bede ariko ubungoro ni picu iraguha hajya tera santire ashaka gukubita raketa ariko yari Bigirimana Bede ariko ubungoro ni picu iraguha hajya tera santire ashaka gukubita raketa yari Bigirimana Bede ariko ubungoro ni picu iraguha hajya tera santire ashaka gukubita raketa Arisene ari senateur agapira kwa attention adagoroga controller ari yaona na opira bafata neza ku kirengera renga ni goal kick 10 ni isigaye kugira ngo Rayon Sport ari senateur agapira kwa attention adagoroga controller ari yaona na ari senateur agapira kwa attention adagoroga controller ari yaona na ari senateur agapira kwa attention adagoroga controller ari yaona na opira ari senateur agapira kwa attention adagoroga controller ari yaona na Jenda Emanerike. Ubu mucyo birimo kudiha amakipe ku mugabane wa Afurika nk'izi za Yanga zidihagura. Twayashyira. Ari senateur umupira muremure ku ruhande rw'uburyo Felicio umupira no fata neza. Iraguha Haji. Haji. Fenta. Fontro Messenger mu garwa mahina. Chuchuri. Ya penalty ku munota wa nyuma. Bikarangira bayirase. Haji wakomeza kuzunguza ari umuntu witwa Felicio.
amukoreye cyo bita muzunga amufatari ya rimwe kabiri gatatu yarimwe na rimwe yinjira muri box arangije amukorera ikosa penalty ikipe ya Rayon Sport haje uzi gushaka ikosa kabisa isu ryama penalty ikipe ya Rayon Sport byibuze ishobora kuba yatanga icyizere ko bashobora kuba bakishyura ishimwe Claude atanga penalty ya Ferencien naga byumva witegura guhangana na onana onana tetere di pie abaza witwa jihadati uvati jenerali mbwira ati je vais chez monique Rayon Sport kimwe kiyovu sport bibiri akaba yitwara yandere wiri esomba kuva mu gihugu cya kamehunde terekamo ya kiyovu sport rucaca ibonye insinzi yayo y'ibitego bibiri kuri kimwe cyatsi n'umweru abafana ba Rayon Sport bumiwe Ismail Apicu bakaba barimo baramuha igifurumba cy'amafaranga Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gere Ijabo Life Center baguhe amani uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha umuti ufasha abagore kongera ubushake Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohewe uri wese kuhagera wanahamagara kuri 07 84 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye